turabasoje nshuti bakunzi ba Radio Maria Rwanda aho muri hose tuboneyeho rero kubafuriza amahoro y'Imana ndetse tubahaye ikaze ni wa mwanya wahariwe ikiganiro kigaruka ku mibereho n'ubuzima bw'amaseminari atandukanye. Ubushize muribuka ko twari kumwe na seminari nkuru ya Nyakibanda. Uyu munsi rero turi mu seminari nkuru ya Kabgayi ya filozofi ya Kabgayi niho tugiye kuganira nabo n'urugo rurererwamo abafaratiri bitegura kuzaba nabo abapadiri birumvikana kugira ngo umuntu abe umupadiri nk'uko mubizi hari byicuro agomba kunyuramo akahabwa iryo sakramentu ry'ubusaseredoti. Nge rero ndi Vestine wa Maria nk'uko mubimenyereye muri iki kiganiro hanyuma nkaba ndi mu seminari nkuru ya Kabgayi. Tugiye rero kwakira umuyobozi mukuru wayo, umuyobozi mukuru wa seminari nkuru ya Kabgayi ni Padiri Vedaste Kayisabe. Muranamumenyereye mu biganiro bitandukanye ahangaha kuri Radio Maria Rwanda ajya dusangiza. Kuri uyu munsi rero araza nawe kudufasha kumenya iyi seminari muri rusange hanyuma n'ibindi byinshi tugenda tuza kwibaza muri iki kiganiro muraza kubisobanukirwa. Reka tubanze tumwakire muri studio za Radio Maria Rwanda. Padiri tubahaye ikaze. Murakoze, ndabashimiye ko mwaje kudusura. Reka twinjire muri rusange mu buzima bw'iyi seminari nkuru ya Kabgayi ya filozofia. Muduhe ishusho mbese murasa naho muyidutemberezamo umuntu yumva iseminari imeze ite, iherereye muri rusange muduhe ishusho yayo. Murakoze, seminari nkuru ya Kabgayi iherereye muri diyosezi ya Kabgayi, paruwase nyine ya Kabgayi. Ubwo ni mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo, kaba no ku muhanda mukuru uva i Kigali ujya i Butare cyangwa i Huye, nka kilometero 50 uva i Kigali. Hanyuma kuhava ujya i Huye ni kilometero 75, urumva ko turi hafi aho ngaho. Hanyuma seminari nkuru ya Kabgayi ikaba ari icyiciro cya filozofia. Murabizi ko seminari nkuru igifite ibyiciro, ikagira icyiciro cy'umwaka umwe ubanziza amasomo ya filozofia n'aya teolojia. Icyo cyiciro kikaba Rutongo n'Inyumba. Hanyuma hakaba iki cyiciro nyine cya filozofia kiri Kabgayi. Hanyuma hakaba n'icyiciro cya teolojia mwashoboye gusura kiri mu Nyakibanda muri diyosezi ya Butare. Hano rero twigisha filozofia ariko ntabwo ari yonyine turarera mu bijyanye n'amasomo. Hakaba amasomo menshi arebana na filozofia ariko hazamo no kwigisha Bibiliya no kwigisha ibyitwa spiritualité, kuvuga rebana n'iyobokamana, gusabanira Imana. Hanyuma hakabamo n'amasomo ya rusange nk'ay'indimi, amasomo nk'aya psikoloji. Hanyuma n'isomo amasomo ajyanye wenda na n'ibingibi by'ikoranabuhanga. Hakabamo n'amasomo ajyanye n'amateka ariko aba ari make ayo ngayo ugereranyije na filozofi. Ayiganje ni amasomo ya filozofi. Uretse n'amasomo, ubundi ubuzima bwa hano muri seminari bugabanyijemo ibice navuga ko ari nka bitatu, nibyo twibandaho cyane. Igice cya mbere ni igice kijyanye n'ubuzima bwa roho. Kubera nyine yuko abo dutegura tubategurira kuzaba abasaseredoti bazajya kuba navuga yuko ari nk'intumwa z'Imana mu muryango wayo. Bajya kubigisha, bazajya kubigisha
bazajya kubabera ingero bareberaho kugira ngo barusheho kuyoboka Imana. Niyo mpamvu rero ubuzima bwacu bwahangaha burimo icyo gice twitaho cyane, tubyitaho mu buhe buryo, habaho misa buri munsi, inyigisho nyine muri iyo misa, haba amasengesho ya buri munsi mu gitondo na nimugoroba. Ayo ni amasengesho bahuriramo, ayo twita lode, vepre na kompli, ni ukuvuga amasengesho ya mu gitondo, amasengesho ya nimugoroba n'amasengesho ya mbere yo kujya kuryama. Ayo niyo bahuriramo, hanyuma tukabashishikariza nuko buri wese yajya agira akanya ko kugira isengesho rye yihariye ku giti cye, haba mu cyumba, haba no mu kandi kanya abonye akaba yakwinyabya muri chapelle. Hanyuma hakabaho ni no gutegura imyiherero, hari umwiherero wa buri kwezi, akaba n'umwiherero muremure uba rimwe mu mwaka, umwiherero wa buri cyumweru nako wa buri kwezi ni iminsi ibiri, ariko uwo mwiherero w'umwaka umara iminsi umunani. Mukorera muri iki kigo? Dukorera hano ego cyane cyane tuwukora ngo nguwo muremure tuwukora mbere ya Noheli, icyumweru kibanziriza Noheli. Hanyuma rero ubwo ni igice cya mbere twibandaho, ariko ubwo hariho n'ibintu ntakubwiye. Hari imiryango ya Gisiyo Gatolika, hariho buri munyeshuri aba afite umuyobora yakeneye kujya kugisha inama ku bya roho akajya kumureba umusaseredoti, ni byinshi bitandukanye. Hanyuma ubundi buzima twibandaho ni ubuzima bw'imibanire y'abanyeshuri hamwe n'abandi, umunyeshuri hamwe n'abandi, abanyeshuri hagati yabo, abanyeshuri hagati yabo n'abarezi. Ibyo nabyo turabibigisha. Hari ibintu tugira hano nka ibyo twita amatsinda y'isangira buzima, equipe de vie. Buri munyeshuri agira aho abarizwa, ni nk'imiryango remezo yacu ahangaha. Buri munyeshuri aba afite itsinda abarizwamo ry'abantu umunani, basangira ku meza, bagasangira nka meditation, ni ukuvuga kuzirikana ijambo ry'Imana. Iyo babiteguye nyine bakajya kubikora mu gitondo, bagasangira imirimo y'amaboko, bakajya gukorana ibyo basabwe gukora, tuvuge nko gukoza ibyo baririyeho, gushyira isuku aho bari, gusukura muri za toilette, kujya gukora imirimo ishobora kunganira ubuzima bw'ibitunga abaseminari n'abarezi babo. Ibyo nibyo barabifatanya bakabikorera hamwe, bagasa n'abasangira mbese ubuzima muri rusange, atari ifunguro gusa ariko baganasangira, bagira umwanya wo kwicara umwe akabwira abandi uko iwabo, uko yagize vocation, aho ageze, ibimugora, bakagenda basa n'abahererekanya ubwo buzima ku buryo bagenda bafashanya. Ibyo rero ni mu buzima hamwe n'abandi, ariko tunanabirebera cyangwa tukanabibatoreza no mu mikino barakina, ya gukina ufite imikino yose bakina hano, basket, football, volleyball, handball, bakakira n'imikino yo mu nzu, igisoro, damu, ping pong, nabyo barabigira. Ibyo ngibyo rero iyo umuntu atashoboye kubibamo neza bigaragara nyine ko vocation yari nkeya, umuntu azi kubana n'abandi bafite akabazo katamushoboza kuzagera ku busaseredoti. Ikindi gice cy'ubuzima rero ni ubuzima bw'amasomo, bya bindi buri munsi habaho amasaha atanu,
igitondo kuva saa 2:15 kugera saa 6:45 hanyuma ikigoroba bakaza gusubiramo amasomo ariko bakaza kugira n'akanya ko gukora na bimwe muri byo nahoze mbabwira mikino cyangwa bitewe n'umunsi akabamo nibyo bahuriramo wenda bijyanye n'umuco cyangwa se bijyanye nibyo sangira buzima twaze tuvuga amasomo rero na amasomo yo ku rwego rwa kaminuza bariga bakagira n'igihe cyo gukora imirimo ya ishuri ku buryo umuseminari washoboye ubuzima bwa roho agashobora ubuzima hamwe n'abandi agashobora n'ubwo buzima bw'amasomo abari umuntu tuvuga tuti uyu muntu aruzuye ashobora kugenda agakomeza teolojiya akazaba umusaseridoti uzashobora gufasha abandi hariho n'igice wenda nta ndiriwe mvuga kuko cyumvikana hariho n'igice kijyanye n'umutungo n'ibitunga ababa hano ubwo ni ibijyanye n'amafaranga ibijyanye n'ibyo dutunze ahangaha bitandukanye amatungo cyangwa ibikoresho cyangwa iki ibyo ngibyo nabyo nta rugo rutabigira ibyo nabyo turabifite kandi abaseminari nabo babigiramo uruhare kuko ya mirimo na kubwiye bakora igihe cyo yunganiramo ibyo rero ni ibice bitandukanye by'ubuzima ahangaha hagiye harimo n'utundi tuntu dutandukanye twinshi ngira ngo ntawabivuga mu mwanya mutoya nk'uwo dufite murakoze wenda hari ibyo turi buze kugenda dukomozaho murakoze kudusangiza ubuzima rusange bw'iyi seminari cyangwa se bw'uru rugo ariko hari ikindi numvaga nshaka kubabaza ku bijyanye n'iyi seminari muri rusange seminari yaba yarashinzwe ryari ese kugeza ubu ngubu ikorerwamo abakozi bangana iki kindi birimo abafaratiri bangana iki kugira ngo noneho tuze kwinjiranamo neza tunabasobanuza ku bijyanye n'ubuzima muri rusange mwatubwiye bw'imibereho iyi seminari murakoze seminari ya filozofiya y'i Kabgayi yatangiye mu mwaka w'1989 mu kwezi kwa 11 ndetse ku itariki enye z'ukwa 11 nibwo abanyeshuri ba mbere batangiye kuza ahangaha ubundi bahoze bafatanye bahoze bakorera amasomo yabo na kibanda hamwe na teolojiya biri kumwe ubu rero guhera 1989 byaratandukanye filozofiya yigirwa ukwayo na teolojiya yigirwa ukwayo hanyuma abanyeshuri dufite ubu ni abanyeshuri 227 harimo abiga bacumbitsemo hano hakaba n'abiga bataha muri za kominote zabo ni ukuvuga yuko hari abo mu makongregasiyo abo mu makongregasiyo dufite ubu ngubu ni abasaleziyani abalazariste abarogasiyoniste abo barataha muri kominote zabo kuko hano hafi hari za kominote zabo ariko tukanagira abasakrecoeur batuyemo hano tukagira abaparotin nabo batuyemo hano hanyuma tukagira n'abashanoine de saint victor nabo batuyemo hano hanyuma tukagera rero n'abadiyoseze ari nabo benshi ubwo rero abarorigieux bari muri 70 hanyuma abadiyoseze bakaba nk'150 n'abandi urumva
turabafite hanyuma rero muri abo ba religion tukageramo n'abava mu bihugu duturanye uretse ko n'abadiyoseze hari abo dufite bavuye mu bihugu duturanye hari abo dufite muri Congo ab'i Burundi abo muri Cameroon abo muri Uganda dufite n'umwe ndetse muri Kenya ku buryo ngira ngo ni n'umwihariko wa iyi seminari ni uko ari seminari umuntu yakwita ko ari mpuzamahanga irimo abantu batandukanye bavuye mu bihugu bitandukanye no mu miryango itandukanye ku buryo twishimira yuko harimo uko kwaguka k'umuco n'uko gusabana kw'abavuye hirya no hino bagahurira hano muri iyi seminari nkuru ku bijyanye n'abarezi babafasha abarezi rero badufasha ubwo dufite abarimu bose hamwe ni 31 abenshi n'abapadiri ni benshi kuko ntabwo umuntu aza ngo yigisha amasomo menshi araza akigisha nk'abiri cyangwa rimwe hanyuma undi nawe akazaza abo barimu rero dufite abapadiri nka 20 n'umwe n'abarayiki nk'icumi hanyuma mwahoze muvuga n'abakozi dufite abakozi batandukanye dufite abasekereteri dufite kontabure dufite abashinzwe sitoke dufite abakora mu gikoni dufite abadufasha mu tuturima two hafi abakora amasuku ni benshi nabo bagera kuri 40 ku buryo ni urugo rugari dufite abakora mu matungo dufite abakora mu ishyamba abo bose rero bagenda bakora utwo turimo ariko abaseminari babona iyo babonye akanya yo kuri gahunda z'urugo hariho akanya gateganyirijwe kugira ngo nabo bagire ibyo bunganiraho bafasha cyane cyane bakora mu bice bitandukanye by'ubuzima ibyo badakora no kwigisha kuko bo bakiga ariko ahandi ho bagerayo murakoze wenda reka duhere kuri icyo ngicyo nubwo mwavuze ko kitari ngombwa cyane kuko ubayeho nk'uko nk'abandi bashobora kubaho ariko twagira ngo mutubwire ku bijyanye n'imibereho n'uko mubayeho muri iyi seminari aha ndashaka kuvuga mu asari izindi nkunga zituruka hanze mukoresha si ibyo mutubwiye yaba ibyo mwihingira cyangwa se amatungo mworoye aha ngaha mbese biza gutunga biza gufasha aba bafaratiri barimo aha ngaha bituruka he twagira ngo ari cyo mubanza gukomoza ngirango wenda bateze amatwi bariho bari badatese hari minerivari itangwa kabari batunze nta minerivare iratangwa ariko itangwa n'amadiyoseze hamwe n'iyo miryango yoherezamo abanyeshuri abanyeshuri utari uwa diyoseze abari uw'umuryango runaka ku buryo hariho inkunga hariho amafaranga atangwa na diyoseze yoheje umunyeshuri kuri buri munyeshuri hanyuma hakaba natangwa kuri buri munyeshuri atanzwe n'iyo miryango abaje baturuka mu miryango y'abihaye Imana abari make yatangwa muri ubwo buryo akunganirwa n'amafaranga y'inkunga atangwa na Roma no kuvuga congregation idushinzwe ni congregation pour l'évangélisation du peuple no kuvuga ni nk'urwo rwego rushinzwe yogeza butumwa ku isi ibiro bya papa bishinzwe yogeza butumwa ku isi ibyo bidufasha agira buri mwaka ari inkunga badutera yo gufasha mu buzima bwahanga ariko ayo mafaranga nabo babayahawe n'abakizitu nyine
narinjye kuvuga nti ni kwakundi dutanga ituro rya papa wabimenye rwose rikagaruka ari mu bikorwa wabimenye nuko bimeze igihe bababwiye bati iki cyumweru ni cyumweru muzatanga ituro rya papa amafaranga si papa yakoresha agerayo akahahurira nayavuye mu bihugu bitandukanye noneho bakagenda bayagabanya cyane cyane ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere harimo n'icyacu ayo mafaranga niho aturuka ntekereza yuko ngira ngo nitumara kubyumva neza n'ibihugu byacu maze gutera imbere n'abakirisitu bacu bazajya batanga ikisumbuyeho cyangwa se bakaba bafata n'uburyo bwo gufasha abaseminari kugira ngo hatazigera habura umusaseredoti muri kiliziya y'Imana. Murakoze noneho ubwo mwari mukirimo mutubwira nyine aho ubushobozi buturuka naho ubushobozi buturuka ndetse ni ku iseminari baho ngira ngo nakongeraho nyine yuko ayo madiyosezi icyo atanga n'icyo Roma itanga ibyo biro bya papa nyine hiyongeraho nibyo twebwe dukora aha ngaha kuko turorora dufite inka bivamo ntiba ari byinshi cyane ariko birunganira dufite nk'ishyamba inkwi ntabwo tuzigura handi tuzikura iwacu nubwo muri mu bijyanye na ekonomi cyangwa no nibaruramari iyo hari icyo wejeje nacyo gishyira mu byo navuga yuko ari nk'umutungo ariko tugasa naho izo nkwi tuzigura ariko tukazigura natwe tukazigura natwe niyo hari ibyo twejeje tugenda kubigura nkaho tubiguze hanze noneho icyo gice nacyo cy'ubuzima kikagira amafaranga ku buryo y'umwaka uranya tuvuga tuti mu bijyanye no kwitunga twashoboye kubona ikingiki noneho tuzagikoresha muri bije y'umwaka ukurikiyeho turahinga rero turorora dufite n'iryo shyamba hariho icyo biza bikongera bigatuma ubuzima bushobora kugenda murakoze turimo turasa naho n'ubundi tubivuzeho mu ncamake kuko umuntu yakabyinjiyemo neza ariko amugana umwanya dufite ni mukeya hari ikindi mwakomojeho rero kijyanye n'imyigire ku bijyanye n'imyigire mwatubwiye ko muri iki kigo hafatwa nk'ishuri rikuru birumvikana higwa filozofiya imyaka itatu abafaratiri bayiga imyaka itatu ariko munatubwira ko kandi ari n'ishuri navuga ko ari mpuzamahanga kuko hashobora kuzamo abafaratiri cyangwa se hashobora kuzamo n'abavuye mu yindi miryango nkibaza ntese ko bimeze gutyo ntabwo mfite gahunda wenda yo kuba mwakwakira n'abarayiki nabo bakaza kwihugura cyangwa se bakaza guhabwa ubumenyi muri iyo filozofiya bakaba bakwiga bataha murabitekerezaho iki cyangwa umurongo iyi seminari nkuru ya Kabgayi irimo nuwo nguwo urakoze ibyo ni ibibazo ubungubu turiho twibaza muri iki gihe ugize neza kubibaza kuko ubundi seminari inyurwamo n'abategura kuba abasaseredoti ku buryo nibyo tumenyereye ariko nko mu bihugu bimwe na bimwe hajyamo na bihaye Imana abandi nk'ababikira n'abafurere nabo baba bakeneye kwiga iyo filozofiya bo rero ntibigoye kuko n'ubundi bari umurongo wo kujya kwiha Imana byoroshye hanyuma rero abandi batarabihaye Imana byari bitarakunda yewe no mu bindi bihugu byo twegeranye byari bitarakunda ariko muri iki gihe ubu turiho turavugurura amasezerano dufitanye na kaminuza iduha diplome kaminuza y'i Roma yitwa Urbaniana ubu ngubu barasaba
yuko twatandukanya igice kijyanye n'amasomo twayitandukanya n'igice cya formation ku buryo amashuri yaba ukwayo hanyuma kurera ibyo bita formation de futur prêtre no kuvuga kurera abazaba abapadri nabyo bikajya hafa aho ngaho icyo gice rero cy'amasomo kikaba cyanakwemera yuko n'abatari abapadri cyangwa batazaba abapadri cyangwa ntibazaba bihaye Imana baza kwigamo kugira ngo bashobore kubona ubwo bumenyi muri filozofiya yewe no muri teolojiya nuko ntibirakunda ubu ngubu ariko biri mu nzira cyane cyane yuko bisaba kubaka ugatandukanya aho bigira naho babonera ubundi burere n'uburezi bujyanye no kwiha Imana ariko biratinze ariko ntibizahera kuko hariho benshi bigeze kubisaba icyo gihe rero nibikunda n'abandi batarabihaye Imana cyangwa bateganya kuziha Imana bazajya bazamo ariko ni ukubyitonda nyine kugira ngo bitaba rwasere urumva ntabwo ahantu utegurira abazaba abapadiri waharekurira rusange rwose ngo n'abazaza ntekereza ko bazaba ari abantu bafite imyitwarire ishimwa kandi boherejwe n'amadiyosezi cyangwa se ayandi mashyirahamwe afite ahuriye no kwiha Imana Padiri hari icyo nari ngiye kubabaza nuko wenda mutubwiye ko bikiri mu nyigo mukirimo kubyigaho bikiri n'urugendo rurerure ntabwo nari ngiye kubabaza ariko wenda nimutanabinsubiza nzabibabaza ubutaha aramutse aje akaza nk'uko mubitubwiye diyoseze ya Murukomanze afite iyo myitwarire muvuga kuko birumvikana ntabwo hazamo ibintu by'akajagari akaza afite iyo myitwarire bikazaba ngombwa ko none nanahagera ashobora gusanga umuhamagaro we ushobora kuba yakwiha Imana kandi twabibonye ko mu busanzwe mwakira barangije uriya mwaka wa propedetike yaba irutongo cyangwa se inyumba bakaza no gukomeza filozofiya kugira ngo bazabone n'uko bagera muri teolojiya ubwo byagenda gute ngira ngo icyo nta natsindagiyeho tugomba kugarukaho nuko iyi ni runo ni ishuri ni urugo rw'abepiskopi no kuvuga rero yuko abo dufite benshi tuboherezwa n'abepiskopi abandi tukaboherezwa n'iyo miryango no kuvuga rero uwo muntu aramutse aje kuhiga agasanga afitemo n'uwo muhamagaro byaba ari amahire yajya kureba umwepiskopi waho aturuka cyangwa ahandi yumva ashaka akamusaba kuza kwiha Imana hanyuma bakareba niba yujuje ibisabwa ibisabwa si ibindi imyitwarire ni ukureba niba ataraciye mu bundi buzima budafite aho buhuriye no kwiha Imana ni ukusuzuma mbese ibimureba umuntu akareba niba bitaba nta mbogamizi irimo mu bijyanye no kwiha Imana birashoboka nakubwiye ko ari n'urugendo rurerure ariko si rurerure cyane ni ibintu bishobora kudatinda icyatinda ni ukuzabona wenda ayo mazu ni iki kuko bisaba kubanza gushaka amafaranga yo kubaka ukubaka nyine no kubanza ukabona ubushobozi ariko turamutse tubibonye vuba abo bandi nabo byashoboka ko bazajya bazamo icyo dutinya mu ntangiriro yabyo nuko abantu bajya gutyo ugasanga bavangiye hamwe aho wigishiriza ni naho ukorera na bwa butumwa bundi bwo kurera birumvikana Oh, yeah.
urakoze reka noneho tugere ku bindi bijyanye turacyari kuvuga ku buzima bw'iseminari nkuru ya Kabgayi yigisha filosofia reka tugaruke noneho ku bijyanye n'ubuzima bwa formation spirituelle mwatubwiye ko hano muherekeza n'abarererwa muri uru rugo ku bijyanye n'ubuzima bwa roho wenda twaganiriye na padiri nawe agira icyo abivugaho ariko ntabwo tubyinjiramo cyane kuko na padiri Michel yagize icyo abivugaho nagira ngo mutubwire ku bijyanye n'ubuzima bwa roho nk'abafaratiri baza hangaha hari uburyo bashobora kuza akaza wenda tuvuge mu bijyanye n'ubuzima bwa roho spirituality urabona ko rwose ari mu nzira ariko ku bijyanye n'amasomo filosofia murabibona ko hari ibintu bimugora ko wenda ntabwo birimo kuza neza hari uburyo ndi mushobora kumureba mukavuga muti turabona umuhamagaro nkuko mwabivuze wenda wo gukomeza mu nzira yo guhabwa irera sakramentu bishoboka cyangwa se turabona bitewe nuko mumukurikirana turabona bidashobora gukunda wenda yajya mu bindi mumufasha gute nagira ngo ari cyo mutubwira nigeze kukubwira ko hano dufite izo nkingi eshatu ubuzima bwa roho ubuzima bw'imibanire y'umuntu n'abandi n'ubuzima bw'amasomo ibyo ngibyo twebwe turabiringaniza uko ari bitatu iyo hari kimwe kicumbagira igicumbagiza n'ibindi niyo mpamvu agomba kuba abyujuje no kuvuga ubuzima bwa roho ukabona ko ari umuntu wifitemo kuba umuntu w'Imana cyangwa ubishaka nubwo wenda batari yagira aho abigera nta nunabigeraho ku buryo bwuzuye iteka Imana igira aho idusanga ikatwongerera kugira ngo dushobore kuyikorera niyo mpamvu rero iyo urebye ukabona ni umuntu mubisi ukabona ni umuntu rwose uko yatangiye umwaka wa mbere yageze mu wakabiri aracyari mubisi rwose ariga dawuri mu ijuru ntijyemo cyangwa se akaba yizi ariko ukabona yivuga nk'uko avuga ibindi byose ukabona tubaha nk'ingoro y'Imana ukabona afite ibyo atemera kandi bijyanye n'ibyo dusabwa ubundi kwemera icyo gihe abifite makabazo aho ni mu bijyanye n'ubuzima bwa roho ariko niyo kubana n'abandi byamunaniye tuvuge niba aho yatukana nabo niba bamuha nk'ibyo gukora ntashoboye kubikora niba avunisha abandi niba atikingura niba ari umuntu uraho cyangwa se niba ari n'umuntu ujya urya ukabona yasimbutse nk'urugo ntibikunze kubaho ariko ntawamenya umuntu aba ari mwinshi wenda yasohotse akuntu umuntu ukunda akagwa kamutwaye cyangwa se ukabona n'umuntu ukunda kujya gushakisha wenda ubuzima bw'abasore bikiye cyangwa abagezweho icyo gihe ntibiba bijyanye hanyuma no mu bijyanye n'amasomo iyo yiga ntagire ibyo yumva ukabona aratsindwa cyane iyo byagenze bityo kimwe muri byo iyo byagenze bityo kirapfa byanze bikunze ni ukuvuga rero yuko ubu ngubu turamubwira tuti dore ibi ngibi urabishoboye ariko ibintu bishoboye kandi twe twifuza ariko bishobora byose iyo hashize nk'umwaka turababwira ati mugende mubanze mubitekerezeho iyo agarutse ukabona hari icyo yiyunguye nuko ariko iyo agarutse nanone ukabona nta wenda nk'umwaka yari amaze hanze ntacyo yiyunguye urongera ukamubwira ongera ugende utekereze ntabwo turi abantu birukana nari ngiye kubivuga mu kinyarwanda kibisi nkwirukana inkoko kumamera oya uramubwira uti oya genda utekereze iyi nzira si yawe umutwara neza kugira ngo no mu kugenda atahavana igikomere ariko ntibibuza nyine n'ubundi ugiye
arubwo agenda babaye akavuga ati nabishaka none biranze akaba akabyamabaza ariko ibyo ni ibintu bisanzwe bibaho ariko tubona kenshi n'ubya hano binaniye aba afite icyo havanye kiba kizamufasha no mu buzima bunda zajyamo kuri dushaka kugera nko mu maparoasi wacu tugasanga ni nabo bakoramo wenda imirimo myinshi itandukanye bafite nk'iyo suruse navuga bavanya ahangaha mu burere mu mwara bahaye wenda ugasanga byangiye ahandi ariko kabona aho yagezeho birakunze yego murakoze turi mu nyakibanda twaganiriye n'abadiakoni baho no kuvuga ko nabo batubwiye ko nyine banyuza ahangaha hari ubuzima rero bundi bwo twasanzeyo uretse ko ni rutongo ari uko ariko ubwo twasanze yo bundi nafata nk'umwihariko bagira ubundi buzima butandukanye bo babamo hari abatubwiye ko bo baba mu rugagaro bise ngo ni Cercle Saint Paul yego noneho batubwira ko hari n'ibindi bikorwa bahuriyemo batubwira ko ari ibindi bahugiramo kandi namwe mwabikomojeho sinzi nabyo byombi niba bibumbiye maho hari abari mu bandi kutunyamakuru tandukanye hari abari mu matorero atandukanye donc harimo ibintu byinshi bagiye babamo aha ho muri seminari nuwe mwihariko namwe mufite urumva nyine ubuzima nababwiye cyane cyane bwo na amasomo byo ku n'ubuzima bwa roho na bwa buzima nyine bw'imibanire n'abandi ntabwo rero ninjiye cyane muri ibyo bindi ariko nagira mbabwiye yuko mu bijyanye n'ibikorwa ndangamuco hano ubisanga naho mu ihuriro ryitwa Saint Thomas Cercle Saint Thomas d'Aquin kuko niwe mutagatifu twisunze ngira ngo na byiza umugani no kubivuga kuko iseminari ya kera nibuka dufata uyu mutagatifu jyewe nigaga hano icyo gihe umuyobozi wacu yari Musenyeri Ringuye Neza Venust yatuzaniye amazina abiri ngo duhitemo tuzaniye Andrea intumwa na mutagatifu Andrea intumwa na mutagatifu Thomas wa Aquin hanyuma duhitamo vuba vuba mutagatifu Thomas wa Aquin kubera yuko ari umuntu wakoze byinshi wahuje filozofia uhuje imitekerereze n'iby'iyobokamana hanyuma rero nkivuga ibi bya Cercle Saint Thomas no niryo huriro abanyeshuri bahuriramo bagahuza umuco w'ubumenyi ariko bakabihuza n'umuco w'igihugu barigishanya indimi barigishanya kuririmba bakigishanya ibyo umuntu azi akabyigisha abandi ubwo bigisha nk'igiswayire bakigisha ubuvanganzo hanyuma hakabamo abazi gucuranga bakabyigisha abandi abafite impano zitandukanye bakazishyira ahagaragara nk'abasizi bakamenya kubikora nk'abakunda injyana ya Rugamba Sipiriyane bakabishyiramo aho ngaho mbese ni ahantu banyuza ubumenyi bwabo noneho bakabihuza n'umuco mbese ni nk'urubuga ndangamuco ariko umuco wagutse utari umuco wenda uvuga ko ari uwa kera gusa ari n'umuco ujyanye n'ubumenyi no kungurana ubumenyi hanyuma rero tugira n'akanyamakuru nyine hano abantu bashobora kwandikamo ni ikinyamakuru cya seminari nkuru Revue du Grand Seminaire gasohoka kabiri mu mwaka kuko hano habaho ibyitwa semestre no kuvuga ni nk'ibice bibiri bigize umwaka
gasohoka mu kwa kabiri kagasohoka mu kwa gatandatu yego ako kanyamakuru kitwa Areopage ni izina ryavuye mu byo dusanga mu byakozwe n'intumwa aho Paulo yagiye Atene agasanga hariho abantu babahanga ryari nk'ikoraniro ry'abantu babahanga akaba akabigisha hanyuma bakamubaza byinshi bikaza kurangira ababwiye iby'izuka bamwe bakabishitikanyaho ariko hakagira ababyumva kandi bakabikurikiza ariyo page yo nk'ihuriro ry'abantu bibaza ariko bagatega namatwi kugira ngo basobanurirwe ni twabyise twakise gutyo nako kamaze igihe gatangiye ku buryo gafasha abanyeshuri mu bijyanye no kwiga kwandika no kureba uko abandi bandika kuko karimo abarimu kakabamo n'abanyeshuri hanyuma hano hakabamo n'imikino abanyeshuri barakina bakina imikino itandukanye kuko ntabwo wahata abantu by'amasomo gusa byo mu mutwe badakora siporo bakora rero n'iyo mikino ngororamubiri kugira ngo bagire n'ubuzima bwiza hari nibindi tujya tugira bijyanye n'amakonferansi ibiganiro nk'umuntu twumva ushobora kugira icyo yungura abantu akaba yakibungura abanyeshuri ubwabo bashobora gutegura ibyo bita deba bakabikora binavuye muri ririya huriro rya Cercle Saint Thomas ariko dushobora no gutumaho umuntu akaza kutubwira wenda nk'ibigezweho tuvuge mu politiki y'igihugu tuvuge nko mwiyobokamana yari umuntu wabiminujemo igice kiniki tutabona umwanya cyangwa se mu bijyanye no kwiyungura ubumenyi mu gice tuvuge nk'icya ekonomi iyo hari umuntu ushobora kuduha ubumenyi turamushaka kandi akaboneka urumva rero ni urugo rurimo byinshi ku buryo ntabwo umuntu yabivuga ijambo kuri rindi kereka tuguhaye raporo mu gitabo cyanditse neza Murakoze Padi turimo turasatira umusozo w'ikiganiro cyacu ndabibutsa abatwumva ko turimo tuganira na seminari nkuru ya Kabgayi ya Philosophy Kumu turi kumwe rero na Padiri Kayisabe Vedaste umuyobozi wayo ni urimo kudusangiza amateka n'ubuzima bw'iyi seminari Padi tugana ku musozo mwigeze mutubwira ko iyi seminari yitiriwe Mutagatifu Thomas wa Queen turaya ngo mutubwire impamvu yitiriwe uyu mutagatifu ariko ari we yitiriwe hanyuma munatubwire se kimwe n'andi maseminari ko agenda agira umunsi mukuru yo yizize umunsi mukuru wayo ryari mwigeze mutubwira muti ni mu kwezi kwa 11 nimba mbyibuka neza muri 89 nibwo yatangiye ariko umutagatifu wacu ni mu kwezi kwa mbere ndetse ni ku itariki uyu mwaka ni ku itariki ya 29 z'ukwa mbere ariko ubundi umunsi mukuru wa mutagatifu Thomas wa Aquino 28 uyu mwaka rero waguye kuwa gatandatu w'umuganda wawo no kuwa gatatu hanyuma w'ukwezi kugira ngo rero bitagongana twashyize ku cyumweru nibwo tuzawuhimbaza twizeye ko Radio Maria izabana natwe izabana namwe kandi turimo turabifuriza n'imyiteguro myiza kuzagira ibirori byiza birumvikana hanyuma turagira ngo mudusubize ku kijyanye n'icyo kibazo impamvu mwahisemo kuyitirira Mutagatifu Thomas wa Queen urumva ni n'abatubanjirije ariko dushima cyane ko bahisemo neza Mutagatifu Thomas wa Queen ni umuntu washoboye guhuza ubundi iby'abantu
bamwe na bamwe bigora guhuza guhuza ubumenyi bw'iby'abantu ubumenyi bw'amasiyanse ukabuhuza no kwemera. Hari abantu bumva yuko iyo bamenye byinshi ukwemera atari ngombwa. Rero yababwiye yuko kwemera kwa nyako siyanse y'ukuri ari ukumenya aho ubumenyi buturuka, isoko y'ubumenyi n'Imana. Hanyuma ibyo bindi iyo bitavoma aho ngaho birayobye. Thomas Aquinas rero ni umuntu wanditse ibitabo byinshi akagira ibyo bita uburyo buyobora ubumenyi bwitwa exitus reditus. Ubwo ni mu Kilatini, mbisobanuye mu Kinyarwanda ni nko aho ibintu bituruka ni naho bigana. Bituruka ku Mana kandi bigasubira ku Mana. Ni ukuvuga rero ni umuhanga. Iyo usomye nk'ibintu bye ukareba uburyo yibajije ibibazo byinshi kugira ngo afashe abantu kumva no kwemera iby'Imana, birakuryohera. Biba biri no mu rurimi akenshi mu mvugo wumva ari ya gihanga, ariko wumva ari imvugo yuzuye, kuko abanza kukwereka ibyo wibwira, akakwereka iby'abandi bibwira kuri iyo ngingo, hanyuma akakubwira uko we abibona, hanyuma akagenda areba ibitagiye bihura muri izo ngingo yatanze, akabiha umuti. Ukabona yuko aguhaye ubumenyi bwuzuye rwose. Umusaserdoti rero ugize ubumenyi bwuzuye arafasha cyane, kandi yazi ko byose biva ku Mana kandi ko byose ariho bigana, arushaho kuba umuntu w'Imana. Ku buryo rero ni umutagatifu dushima yuko abatubanjirije bahisemo, kandi akadufasha natwe iyo tugerageje gusubira mu bye. Yabaye igihe kinini nk'umuntu kiriziya ifataho urugero mu batanze ubumenyi bwuzuye kandi buyobora abantu ku Mana. Murakoze turayanguye mugire ubutumwa bugufi cyane mutanga ku bijyanye no kwizihiza uriya munsi we muzizihiza ku cyumweru tariki ya 29. Ubutumwa rero ni ubutumwa bu mbere na mbere bwifuriza abaseminari umunsi mwiza. Hanyuma ubundi butumwa ni ukwigira kuri Mutagatifu Thomas Aquinas. Kuba umuntu wagiriwe ubuntu ariko akamenya aho ubwo buntu bwaturutse. Ari ubwo Imana itugirira ubuntu cyangwa igirira ubuntu abantu benshi, ariko ababyibuka ntibabe benshi. We rero yagiriwe ubuntu bwo kuba umuhanga, hanyuma ubwo buhanga abukoresha afasha abandi kumenya Imana no kujijukirwa iby'Imana. Nagira ngo rero ubwo butumwa mbuhe n'abandi. Impano Imana yagiye iha buri wese mu bice bitandukanye by'ubuzima azikoreshe yibuka yuko izo mpano ziva ku Mana, noneho zifasha abantu kurushaho kuyimenya no kuyikunda. Ubumenyi ntibutujyane kure y'Imana, ahubwo butujyane ku Mana iyo soko y'ukuri y'ubumenyi bwuzuye, kandi ubumenyi bufasha abantu kurushaho kuba bo, kuba abantu no kurushaho kugana aho Imana yabaremeye kugana. Padi, murakoze, turabashimiye. Murakoze namwe. Murakoze cyane. Abakunzi ba Radio Maria Rwanda, rero reka tubashimire mwe mwabanye natwe muri iki kiganiro cy'ubuzima bw'amaseminari. Mwumvise ko twaganiraga na seminari nkuru ya Kabgayi ya filosofia. Hanyuma rero twavuga ko icyari igice cya mbere, ikindi gice cya kabiri tuzongera kuganira n'abafaratiri ndetse n'abandi barezi bakorera ubutumwa muri iyi seminari, nabo batubwira imibereho yabo ndetse n'uko muri seminari babayeho n'ubumenyi bahahererwa. Ndabashimiye rero na Rivestine Uwamariya, mukomeze kunogerwa na gahunda za Radio Maria Rwanda zikurikiyeho. Mugire ibihe byiza.